Alhamdulillah dushimiye Allah subhanahu wa ta'ala turacyakomeje isomo ryacu aho tugenda turebera hamwe kuri izi nkingi zigize isengesho nkuko nabivuze iri sengesho numwanya cyangwa se nta kagozi kaguhuza hagati yawe n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala usabwa ro kurizirikana no kurisigasira nkuko Allah subhanahu wa ta'ala abitubwira agira ati hafidhu ala salawati nimwubahe amasengesho yanyu nimuzirikane amasengesho yanyu yani uyu ni umwanya ubonye wo kugira ngo uture Allah subhanahu wa ta'ala agahinda kawe umuture ibicumuro byawe umwereke niyo mpamvu benshi mu bamenyi batanze uburenganzira ko wa wundi utaramenya icyarabu ashobora kuvuga ibicumuro akavuga n'agahinda ke mu kinyarwanda ntacyo bitwaye kubera ko nta cyarabuzi ariko nibura isengesho rikuryohere uyu mwanya tuzafata umwanya uhagije wo kugira ngo tumenye buri nkingi tutsobanukirwe isengesho ryacu kugira ngo Allah subhanahu wa ta'ala nibura turebe ko yaduha al-khushu' kwibombarika kubera ko abayisilamu usanga baratakaje ikintu cyitwa al-khushu' kwibombarika ugasenga wumva ko isengesho rikuryoheye ukabwira Allah subhanahu wa ta'ala wavuga uti Allahu akbar Imana niyo nkuru Imana niyisumba byose isumba iruta byose ibyo narimo kuri iyo mpamvu ugafata umutima wawe ukawerekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ariko wanabikora ukabikora nk'uko umwe Imana Muhammad sallallahu wa salam alayhi yabikoze Rasul sallallahu alayhi wa salam akutubwira ati sallu kama ra'aytumuni usalli ni musenge nk'uko mwambonye tsenga yani nk'uko nubahirije inkingi zisengesho nkubahiriza amategeko y'isengesho nkubahiriza imigenzo y'isengesho nta mugenzo yani nta sunna nta tegeko nta nkingi nimwe usabwa kwirengagiza igihe uhagarika iri sengesho bayisilamu bavandimwe Allah subhanahu wa ta'ala yatubwira ati qad aflaha almu'minun baratsinze bafite intsinzi ikomeye cyane bazaba bishimye abemera mana ariko akakomeza agira ati alladhina hum fi salatihim khashi'una babandi mu masengesho yabo babafite kwibombarika uku kwibombarika rero niko gukeneye ukumva ko isengesho ukoze wabashije kubwira Allah subhanahu wa ta'ala naho bya bindi abantu batekereza cyangwa se abari mu biganiro n'abagenzi be kavuga ati reka nkubitamara kabiri reka nkubita kawasi wasindaje mukuri ntabwo bikwiye ku isengesho ubumwonyo ububonye umwanya wo kugira ngo ubwire Allah subhanahu wa ta'ala ibyawe n'agahinda kawe dusabira umwe Imana Muhammad sallallahu alayhi wa salam alayhi cyane ko yari umwari mu mwiza mu kwigisha iri sengesho bayisilamu uyu mugaragu uhagaze icyambere usabwa kwiyumvamo nuko wumva ko uhagaze imbere w'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala an ta'budu Allah al-ihsan gukora neza cyangwa se gukora ugatunganya an ta'budu Allah nuko ugaragira Allah subhanahu wa ta'ala ka'annaka tarahu ugahagara mu isengesho nkaho ureba Allah subhanahu wa ta'ala fa in lam takun tarahu wakwiyumvamo kutayireba Allah subhanahu wa ta'ala kumva ko nibura we akureba kuri iyo mpamvu bikagufasha gutunganya imyambaro yawe gutunganya aho uhagaze n'uburyo uhagaze mu kubera iki kubera ko uri murarebwa na malikul muluk umwami w'abami bayisilamu iri sengesho ritangizwa na qiyamu guhagarara ugahagarara wemye igihe ubishoboye hari ikibazo usanga abantu batabasha guhagarara imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ku ndwara ntoya barwaye ariko bakabasha guhagarara mu nyungu zabo cyangwa se guhagarara na bagenzi babo baganira guhagarara rero mu isengesho ry'itegeko mu isengesho rya faraba ni itegeko ni inkingi idakuka niyo udahagaze isengesho ryawe riba ripfuye Allah subhanahu wa ta'ala tubwira ati waqumu lillahi qanitina ni muhagarare imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala muciye bugufi muhagarare imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala munyenyekeye niyo mpamvu rero umugaragu asabwa kubahiriza iyi nkingi tuzagenda turebera hamwe n'indi nkingi aho tuzakurikizaho takbirat ihram takbira ikuziririza kugira ibindi ujyamo cyangwa se ikuziririza kuba wava mu isengesho utararirangiza ibyo byose tuzagenda tubirebera hamwe dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yatwakire